Umaze nyine, uzi ko ari umaze. Ariko mwa, tuvuge dusubire ibindi. Bazakujwe gato, wazamuretse ukamuzana mukaba, aribyo byagutwara. Bana bana cyane n'umuntu wabyariye iwabo. Ababyeyi bawe ukomanye ko nawe bamuteye. Yongera Imana ikamuhusha. Imuhusha. None kubwo kudasenga kwanjye ntazi gukwepa. Nyine urumva ko ufite ibibazo nk'iby'imbwa y'umweru. Nabwo nijoro. Oya, ariko buriya iy'umweru iyo uri mu mwijima, ibigaragara fresh, uriya wanayimena n'agahanga. Gusa barakujyaga kuri radiyo Salus ibyo tukabyihorera. Banza umbwire niba nyine wemeye nyine kumu shyira pembeni wowe. Hana urabona icyaka kitarangije do. Njyewe uswade, njyewe ubwanwa bwahindutse imvi, njyewe ngashaka umugore. Njyewe Yoho. mu muryango wacu uzaperereza usanga nta n'umwe wigeze ushaka umugore. Ariko mwana, ko uzi ko ari byo, umuryango wacu ntabwo ujya dutera inda. Ubundi wayimuteye gute? Yaje atwite. Wiwe apoto mwihorere ahubwo. Ukuntu None yari yaje, ubwo ukuntu yari yaje yanashyushye, wagira ngo wewe nk'ibase yatuye nawe. Wakora kuri rimwe akakwereka n'iyindi. Wiwe. Nawe ubwawe ntabwo wari kwihangana, n'ikiremba cya kwisubiraho kikabikora. Yaje baguma kuri radiyo Salus, twumve ko badushyize muri bya bitabo byabo. Ntacyo. Uzi ko man radiyo Salus, ariko nuko harimo amakuru. Ariko kongera duhamagara. Ye, ntabwo ari ukuvuga ngo noneho wakozeho, ubu urasimburanwa, ubwo amakuru yawe yarangiye. Ntabwo turi man mu bitabo, man, rero ko turi mu ambasaderi mubwire. None se ngo ureba mu ambasaderi, ngo ubundi ngo urebe mu bijani. Data ni Bayijani. Arimo Uswabi nawe arimo. Mwakoze kandi nawe mudushimire. Noneho ndatashya umukobwa mwiza cyane nakunze, nkaba naramuteye inda bikantera kumwanga, n'umuryango wanjye aho bari hose bagubwe neza. Ndabakunda, ciao ciao. Urabakosoye, ariko ngo tugiye kuba abasitari bemewe. Ujya kuvuga ko ubu nawe arimo aranyumva. Yego, buriya nawe wese avuga ati- Nawe akunda gufunga radiyo Salus. Yego, bahise avuga ati: "Shati reka kinyange cyabaye igisitari." Ahubwo asangira uko ntabwo azafungisha. Uzi wakuvugisha? Bafungisha umuntu ukuvugira kuri radiyo? Reka, umuvugisha wawe uri ikigoryi. Umva, RIB, abashinzwe umutekano ntibagutinyuka do. Reka reka, habaye umwambasaderi. Wabateza. Ubu ngubu abantu bakunda kujya kuri interineti bagafungura radiyo Salus bo mu mahanga bamenye Oswabi. Na Bayijani kutabyongeraho se kasike? Ariko Bayijani ntabwo babikunda, mwana. Bakunda irihe? Uzaperereze. Eh? Abantu ba Oswabi baswera nibo Ngo ngwiki amusenze akunda Bayijani. Ubundi Bayijani uzi icyo bisobanuye? Oh. Twese baratuzi. Kari kose se wongera nkahita nkurobora. Ese mwana, ubundi si umuntu umusura amasaha angana gute? Umuntu umusura amasaha angahe? None se uzi ko umuntu asura amasaha angahe? Umuntu arasura ngo bwi bigahita birangira. Ariko mwana rero ndabona Nimba n'igihe nanakurambiwe. Ndabona n'igihe kigiye gaswere. Kigende cyagiye. Reka ngende, sawa. Urakuzanira telefone. Barayishimuse ariko. Irawe. Ndayisafinga. Ariko man, ngize agatekerezo. Ngaho. Ntabwo kaba abambasaderi bo kuri radiyo. Ntacyo. Ariko mbegeye nawe ngo ujya kuba umuambasaderi kuri radiyo Salus, we waca hehe? Sinabonye se, uzi ko na nimero zabo ndazifite gasikeri? Uzifite hehe se? Ma ahangaha wabahamagara. Ariko wazibonye ma, ariko ntabwo wari uzifite, n'ingenzi zifite. Yari yakureba sha. None wagira ngo bigende gute? Tubahamagare twumve, tubabwire nyine natwe badushyire mu bitabo byabo. Sarusi, Sarusi. Hariho Rugango, ni meza cyane. Noneho ubwo ngize imana n'abafatisha, fata rojisitiri mwandikamo ngo ambasaderi, mubwire icyo ukora. It is small people. God have mercy upon us. Nanjye nyongeramo na Bayijani. None se ko numvise ngo guhamagara radiyo Salus ngo sigaye ari ubuntu, ngo bigenda bitangira ryari? Saa 8. OK, sawa sawa. Fata chéri wowe, fata chéri wowe. Ntabwo chéri wawe naramuhaze. Warasaze. Mbese birakureba niba gutinda ibindi byo, niba gutinda ibindi amaze ubwo ubundi wowe urumva ubu unyoroshye uratwite, si byiza se iwanyu badatwite uba waravutse? Inda ni iyanjye, none ukaba ushaka iki byo kwitunga se, ko nagufashije umwana ataravuga, akiri no mu nda? Ushobora kugira ngo nzagakubwira, yagufashije umwana ataravuka, atarajyana n'igihe cyo gutekerezwa yuko kwa aho bibereye umwana uramubyaye, utamufasha bikakunanira uzabyihorera. Uririnda se, wirinda yuko It is small people. Urazi se umwana namufashije ataranategetswe no kuvuka, nako no gutera impanuka, nawe urabizi kandi nawe wabishakaga cyane kure. Noneho umwana aravutse ntakuraniye. Ese ndabukogororera ubona nyiguhaye yabutuma igihe kingana iki? Ni rwose ejo kare kare uzaze uyitore kimwe cyanisha umutwe mwana. Ariko mwana, Iyi nshuro warayikoze. Inshuro iyi imwe. Karabaye, karabaye, karabaye. Baratwite, abazikuramo ni bake. Ah, uzi ko ari icyaha gihanwa n'amategeko. Uzabishima ari uko bakujyanye imineneko. Bazanya na saha basimazi.